zangwa ku ikipe ya Rumeria muri Espagne n'umukongomani niwe warwaye covid ageze Kigali eh ari nino aho bagibana musize eh Shadrack Muzungu ari muri quarantine uyu nguyu we ko bari kuri YouTube ubwo ko yadereka tubabwire kwitwa Kratos Chama yagize imvune bakenana na Wydad Casablanca ntago byakunze ko ejo kuko buriya ngo bashatse no guforsa bari ko yakina ariko babona ko byanze bashobora kumukinisha bakamubura n'ikindi giye kirekire afite bashoko yagaragara ku mukino wo kwishyura umwe rutazamu ikipe y'igihugu ya Congo undi ni umukino rutazamu ikipe y'igihugu ya Zambia undi ni kapiteni waba akaba mu defense rubanza mu ikipe y'igihugu ya Burkina Faso ntabwo babonetse urumva Maroc Margaret Tala na Karite bagiri wabo still barajya hanze gushaka abakinnyi bashobora kubafasha urumva aha Shadrack Muzungu yakinaga muri Almeria none umukinyi wakore no mu gihugu cy'u Faransa kinge no mu Faransa urumva cyaka kunyenye bara mu misinze jo babuze rutayizamu wabo bafite n'undi mukinyi ukinaga ati umunya Senegal na utaru utaruhari utarigeza aboneka ariko sukubaza na yango tuvuge ngo bona n'abakinyi bakomeye cyangwa niki nubwo ngo Marigre abakinyi beza n'abakinyi benshi bagena muri Maroc banarengaho bakajya gushaka abandi bakinyi babafasha kuza kwitwara neza ku mugabane wa Afrika hari ibisozo dushobora kubona imbere mu gihugu oya ariko babituganirijeho mebonye wabonye na pizza ufite igikombe cya Champions League ku mugabane wa Afrika ariko stira kubwira ngo nkenera izinderema muri equipe ya Rahel Ya, erega nawe dufata no rugero ni burayi ari burayi. Ikintu gihari ni kimwe. Na makipe professionnelle nuko bigenda ndetse no muri sport yo kwisi nuko bigenda. Iyo ushaka gukomera imbaraga ziva hirya no hino. Urabyumva. Ndetse umuntu ashobora no kwicara kanavuga ati ko bakinisha abanyarwanda gusa ko mutabatsinda. Ni ikibazo cyiza. So, nge ntago nabibonera mu kibazo cy'uko abanyarwanda bashoboye kurusha aba abanyamahanga gusa. Ugarukiye aho waba utanze statement tuzuye. Ahubwo nakongeraho mvuga nti ese kabo abanyamahanga bo bari mu maclebebo ni kaliti meziti. Kubera yuko hari ukuntu ushobora kubura umunyamahanga. Ariko umunyamahanga ntago bisobanuye kuzi gukina. Cyangwa ngo urushuri mu gihugu urabyumva kuko ikingenzi ni difference ya quality twirengagije nationality kuko mu Rwanda no nkuko munabivuga ikibazo cya mbere kiri bugonge aya ma equipe yitwa akakoresha abanyarwanda ni kimwe kandi bazacyambarira ikanzu nta kundi nuko mu gihugu cyanyu mukenye ubusatirizi kuva ku batoya kugera hejuru ubona ari departement kenye pe nubu ngubu mu mbaraga nyinshi cyane urebe biragoye kugira ngo opere no mu myaka ishize uje kubona ubone wenda ngiye kuzana ngaba ngeguza aba defenseri benshi bava hirya no hino usanga na benshi bizamukira bavuye muri academy yabo nabandi bagize tushi yo kurera hamwe na hamwe urabyumva ariko abantu ya produije nayo tugende kuko imaze guproduce abakinnyi benshi shyira kumuzane tubwira bataka ya produije n'aba mediateur ya produije n'aba defenseri abataka n'aba mediateur offensif ni bake cyane urakoze cyane n'aba defenseur niba ari imwe se mu ya producer ikaba nayo itababona abandi badasanzwe baburyo nibyo inafite niyo stire erega hano ikintu kibaje ari stire rero y'umutoza nka ahubwo credit ku mutoza nka deal araza gushingira umukino we mu kubona uburyo bwabo n'insinzi zivuye ahashoboka hose kuko ibyitwa batayizamu byo ntabyo mu gihugu nabo n'ikimenyimenyi akakanye zimwe muzitwa ko zabashakije zirifite iyo politiki yarimo na ekipe ya police yifite abahe nabo usanga icyo ni department bona turwaye cyane yifite abahe so kubashobora kuba bafunguriwe imiryango niyo mabona birukankira ukwi muzamira umuti yaba ntongiye no mukongomana abaye kandi barawari baca barara bakonye basa nta kundi babakurehe ariko iyi style iravunanye cyane ari kintu uvuze mu kanya David cyo kuvuga ngo kuba ku kese ubumizo kipe zindi zifite abanyamahanga APR zidatsinda APR nuwa abanyamahanga nubundi hari urwego rwabo bari yo nkubwiye njye simbona APR ijya kuzana umunyamahanga izane Chabara ntago bishoboka oyi simbona izana Robert Sam numva ngo abone bwo bushobozi bwabo niko nuko ari bwo bushobozi bwabo so rero ibyo bitandukanye no kuvuga ngo abanyamahanga ngo wenda ngo
ngo ko ufite umunyamahanga niho wadutsinda nuko bafite abanyamahanga ba karite nke ufite uzanye umunyamahanga ukazana nk'uyu Shadrake muzungu ukazana twitwisira kisinda je wabonye wabonye bitese urumva ukazana twisira kisinda ukazana chama iyo ni karite wabonye mu murino muri bano bakinyi barahangaha urumva ukazana na Miss Cedric ukamushyira muri no ekipe kuko apere ufite ubwo bushobozi ariko reka nkubwize ukuri biragoye ku rugero rwa 99.99% kwijana kuba successful muri Afrika ukoresha abantu bakinga imbere mu gihugu ibyo byo heba biragoye imbere mu gihugu hari cyo cyuko first of all ntago duproduce akarite nyinshi y'abakinga beza b'abanyarwanda muri abo rero bakye baboneka kuri no soko ryo mu Rwanda APR iratoranya urumva urumva yuko hari intambwe nini bifashe icyakabiri aya makipe y'imbere mu gihugu ntagafite ubushobozi bwo kuzana akarite habwa fite naho nyaye n'amakipe ngamwe ngasangara nibe aranihendara nibeshya cyane aho kugira ngo ugire abakinnyi batandatu muri groupe y'abanyamahanga uhembe cyatanu uhemba bibiri uhemba igihumbi bishobora no kurutukagira babiri ariko bazima bahembwa bitanu uhemba bitatu cyangwa bine kuko icyo giye ku bihumbi bine bitanu twabonye ku isoko ryo muri Afrika ushobora kubona karite ya arabo wabona arabo wabona izi kipe nka za stock gari yamugira n'abanyamahanga batandatu barindwi muri groupe b'igihumbi igihumbi igihumbi bari muwaye byaru tukagira babiri bibumbi bitatu bitatu bazima bazima bitatu cyangwa bine bine mu gabano Afrika ukareba kandi nanone mwakomoje ku kindi kintu attention Jean Luc mwakomoje kuri departement dukizeho kucyo utazana nka barutayizamu tuzi ko hari departement tutihagije iyo ngiyo twavugaga ya barutayizamu ibyo bikosoye reka ayo kukigo nk'ikipe nka Renaissance Sportive de Berihan ishaka abanyamahanga ndakubwiye ngo ubu winjiye mu kareba structure ya usho usanga bafite use 7 na no yete ku ruhande no muzamutume tukene no kumenya igisubizo kizava nyuma yo gufunga umupaka ikintu wagenda ushaka kumenya hariya ibyabo birubakitse mwese mujyayo nushaka kuvuga iti wenda mubikora muti naho ubundi kuba bihari birahari kuko iwabo ni itegeko urabyumva sinzi umuntu ejo bundi ngira ngo uri umuntu waje kunyura n'akana arambwira ati rimwe na rimwe igihugu kigomba kwiyuba kuko gishoboye abacyo karitsiye zanyu bitewe na organization ya sitire mwashyize niho umuntu waje bumwe arambwira ati amakipe 16 y'iwanyu mu cyiciro cya mbere par rapport ya population y'iwanyu n'igihugu cyanyu ni menshi niko biteye ugasanga murasanga aho mutubura imisururu myinshi aho mugire karite imwe ibumbye nkuko wanabivugaga dufite abanyamahanga umunani so what wagize babiri ba karite so rimwe na rimwe rero niyo karite y'abanyamahanga yava hehe nuko hari icyo ugomba gufasha mama club ku bukondisiyo bumwe na bumwe ariko maze kugira ibintu biri strictire bizima neza cyane kuko difference yo urayibona ko uyu mugabo ngembo witwa Nkonadil igitego cya mbere cyatsinzwe na APR bava gukina na Gormaye kavuga ati ni umutoza wacu aho baragitsinze iyo bibeshye bakamusezerera tuba tubona ibindi amaze kwerekana icyo ashoboye twabonye ikiza cya consistency cya group njye nimo ndamureba nkabaga nti uwamutiza ashubaza abakinnyi be nk'abane nawe yakwibonera hanze byaba ari ibindi bindi twaba tuvuga iki twaba tuvuga ikindi ariko aba ngaho uko biteye nibyo afite nibyo ari bukoreshe urumva se kuko nabyo nibyo byatanga ongeraho ngo umugabo unagerageza formation zose kandi azikagiriza gutanga umusaruro Oya no gure yiteguye afite abakinnyi wa mugani igihe kinini n'ejo buri atwa abenshi bari barabyibagiwe ariko Claude yari yarabonye karita y'umutungo koko kuri ari ariko n'ejo bonye ko nkanzatonga yamushyize ari akandi agahita attention jo akaza karera ahita yempoza kina batatu bane batatu yego atakaza karera ku munota wa nyuma ashyiramo Aimable ariko wabonye Aimable ko yirwanyeho na we na Prince babashe kwirwanaho ku ruhande rumwe nubona we uko biri none ahangaha mu minsi ishize yaciyemo intambara y'ibyangombwa abantu bavuga ko nta byangombwa afite aratubwira ati ariko icyo mukeneye ni iki ni impapuro nyinshi zuzuye amapurakari cyangwa mukeneye kubona rezilita mu kibuga ikipe ikina ibyo ngibyo reka nkubwize ukuri nashaka bafite ibyangombwa bamugana iby'iki by'ubutaka cyangwa iby'iki ariko icyo mbona mu kibuga ni umutoza ubona ko groupe yabashije ayibonera formule
marigiri cyose cyacyo cyose cyavuka ayibonera forumiri gakina kandi ukabona n'ejo urashobora kwapera no gutsindwa kimwe wagitsindwa cyangwa bibiri ariko wabonaga yuko ikipe nziza mu kibuga ari ukagira na excuse rega hagati ya Berkane n'ikipe ya Pere ikipe nziza mu kibuga ari ya Pere oya turaza no kumva ibenga arabyemera nawe yabyemeye se sa ikipe nziza mu kibuga ari ya Pere nge nawe yarabyemeye aho rero ugomba guha credit umutoza ukavuga uti kuri bano bakinnyi kora no maere ma Pere football yarahindutse ariko twari turi umuntu aricara tugira ati Pere ifite abakigi beza n'ibikini bikikurusha rero no kugera gute David amaze ati mbwira muri apera abakinnyi batanu wakwifuzamo none abaza muri re wowe ibyo bintu ibintu umugabo arebye ijoro cy'abana basa n'abakinnyi beza abara batatararekera batatagakarikira batanu babuze arababa so nibyo rero bitwaye neza so by the way busa ku busa imbere kipe nka Berkane gusabira cyafunguye yari umukino wo kwishyura turaza tugaruke twibaza mu byukuri umukino uraza gukinwa kuko Maroc bamaze gufunga ikirere cyabo ibyumweru bitatu mu kanya gato ya saa 5 ziruzura Harabura amasegonda make ngo saa 5 za mu gitondo zigere. Sura ishami ryo ryose rya Airtel Money ubitse cyangwa ubikuza umubare w'amafaranga uwo ari wo wose. Kanda akanyenyeri 500 akadirishya wohereza amafaranga ku buntu ukoresheje Airtel Money. Iyi ni yindi saha yo kuyubaka. Wigagadura. N'amakuru y'imikino akugeraho mu buryo bukunogeye. 95 n'ibice bitatu. BNB FM umwezi. Turi sporo. Ni saa 5. Iyi ni 95 n'ibice bitatu. BNB FM umwezi. Umunota w'ubwenge. Umunota w'ubwenge. La minute de sagesse. Sobanukirwa ibi. Menye unasobanukirwa ibi. Nawe uzitwa umumenyi.